Umwana ngiye kukubwira ashobora kuba ari we igisambo cyibye neza bisukuye naba narigeze kumva. Reka mbikubwire. Uyu mwana yitwa Juan Carlos, yavukiye muri Colombia, aturuka mu muryango w'abakene. Urumva ntabwo bifashije, ariko afite inzozi nyinshi zo kubaho neza, zo kubaho ubuzima bwiza, akaba ahantu heza, akabaho akize. Gusa ntibishobora gukunda kubera ko iwabo ari abakene. Ariko kuba iwabo nta mafaranga bafite ntabwo bituma yitakariza icyizere, yumva agomba kubigeraho uko byagenda kose. Yakoze iki rero? Yarabyutse rimwe aravuga ati: "Ngomba kwerekeza muri Amerika." Ahita ajya ku kibuga cy'indege cyari kiri hafi aho ngaho, hanyuma akora ibishoboka byose, ariyeranja, yinjira mu kibuga cy'indege, ndetse ajya munsi y'indege, hanyuma afata ku ipine ryayo ararihobera, arakomeza. Indege yakoze urugendo rw'amasaha 3.5, umwana agifashe kuri rya pine. Hanyuma igihe kigeze indege irimo kumanuka, akana kari kamaze gutakaza intege, kananiwe, kashonje, gafite inyota, iseri iragafata, karahwera, kikubise hasi mu kibuga cy'indege. Hanyuma abakozi baho barakabona, barikanga, bibaza ibibaye, bibaza ahantu gaturutse, ntabwo byumvikana. Ba bakozi bo mu kibuga cy'indege begereye wa mwana, yarababwiye ngo yitwa Guillermo, ntabwo yababwiye amazina ye ya nyayo. Arangije arababeshya ngo afite imyaka 13, aturutse Colombia, ni imfubyi, ababyeyi be barapfuye, nta hantu afite ho kujya, nta yandi mahitamo rero yari afite usibye kuza muri Amerika. Urumva abari aho ngaho bakozwe ku mutima n'inkuru umwana yarababwiye, bumva bamugiriye impuhwe, hanyuma bahita bahamagaza itangazamakuru ry'aho ngaho, riraza rikora iyo nkuru, ritangira kuyicisha kuri radiyo. Nibwo umupolisi umwe yari ari gutaha nyine, yumva iyo nkuru kuri radiyo, yumva imukoze ku mutima, aravuga ati: "Aka kana k'imyaka 13 k'imfubyi kaje gafashe ku ipine ry'indege, rwose ngewe ndifuza kukabera umubyeyi, nkakarera kandi nkakarera neza." Uwo mupolisi rero witwa Lozana yafashe ka kana aragatahana, akajyanira umuryango we, hanyuma agatangira kubaho ubuzima bwiza. Carlos rero atangiye gutekereza ubwo buzima, wumva yarasigaye abyuka akarya umugati, akanywa icyayi, agakaraba, akongera akarya saa sita, akongera akarya nijoro, agafata snacks. Aravuga ati: "Ubu buzima ntibubaho, ubu buzima ntibubaho, ni ngewe uriho." Biramushimisha nyine, biramunezeza cyane. Wumva yari akana kakiri gato, ariko atangira kuvuga ati: "Ibi ngibi nanjye nzabigeraho." Nubwo muri uwo muryango bari bamufashe, bari babayeho ubuzima busanzwe, ariko kuri we bwari ubukire bukomeye cyane, kuko ntiyari yarigeze abaho ubuzima bumeze gutyo. Lozana n'umugore we batangiye kujya babona hari ibintu bibura mu nzu. Baba bicaye, ikintu runaka kikabura, ikintu runaka kikabura, bakaberwa ahantu byagiye. Bajya kureba umwana mu cyumba, rimwe na rimwe bagasanga ntaho hari. Batangira gutekereza ko hari ikibazo. Bakiri kubyibaza, umujyanama wo muri Colombia yarabahamagaye, ababwira ko abafitiye amakuru akomeye cyane. Yarababwiye ngo uwo mwana ntabwo yitwa Guillermo, ahubwo yitwa Juan Carlos, kandi nta nubwo ari akana k'inzirakarengane kahuye n'ibibazo, ahubwo ni umunyabyaha, afite ibyaha aregwa muri Colombia, ndetse nta nubwo afite imyaka 13 gusa, ahubwo afite imyaka 17. Yongeyeho ko ababyeyi be batapfuye, ari bazima, bameze neza muri Colombia, nta kibazo bafite. Arongera ababwira ati: "Kandi uwo mwana ashobora kuba ataraje afashe ku ipine ry'indege, ahubwo ashobora kuba yarazamutse akazana n'imizigo, yarangiza akababeshya ko yaje afashe ku ipine ry'indege, kubera ko byari gutuma barushaho kumugirira impuhwe." Nk'uko byumvikana, ntabwo Juan Carlos yari akana gateye impuhwe k'imfubyi, ahubwo yari agasambo gatoya gashaka kubaho ubuzima bwiza kandi kanyuze mu nzira zitari zo. Ubwo rero bihuse cyane, polisi yahise iza iramufata, ijya kumufunga, hanyuma iramufata, iramudeportinga, imusubiza iwabo muri Colombia. Ariko ntabwo byari birangiriye aho ngaho. Umwanya umwe yari amaze gusogongera ku buzima bwiza, amaze kumva ukuntu abakire babaho, ukuntu kubaho neza bimeze, ntabwo yari kwemera yuko birangira gutyo gusa. Yari gukora igishoboka cyose kugira ngo yongere abeho bwa buzima bwiza. Haciye imyaka mike cyane, Juan Carlos yakoze ibishoboka byose, arongera agaruka muri Amerika akoresheje irangamuntu zitari zo n'ibyangombwa bitari byo. Hanyuma ariko n'ubundi baramuvumbura, barongera bamugarura iwabo muri Colombia. Gusa ntabwo byari kurangira aho ngaho. Bagiye bamugarura inshuro nyinshi, yongera asubira, bongera bamugarura inshuro nyinshi. Ariko muri iyo myaka yose bagendaga bamusubizayo, bamusubizayo, yari arimo kwiga kuba igisambo noneho cyuzuye mu buryo busukuye. Dore tumwe mu dukoryo yakoze. Juan Carlos yaragiye yambara neza. Nk'umukire arangije aragenda ajya muri hoteli y'inyenyeri 5, aricara, afata agacyayi, hashize umwanya afata akabyeri kuri bar, aganiriza abakozi, akora ibishoboka byose ko abakozi baho bamubonye, abo kuri reception, abakoropa bose, ndetse mbese ko bamubonye. Hanyuma aha atangira no kuganira n'abakiriya, akajya amenya amazina yabo, akamenya ngo runaka ari mu cyumba iki n'iki, abaganiriza nyine nk'undi mukire uri aho ngaho. Hanyuma yaragiye ajya kuri reception, arababwira ati: "Nataye imfunguzo zanjye kandi ndi mu cyumba iki n'iki." Hanyuma baravuga bati: Kandi koko twahoze tukubona uri umukiriya wacu." Umva, nta nubwo bari kubyibazaho, bahise bamuha imfunguzo, arazamuka. Ageze hejuru aragenda yiba amakarita ya banki, yiba amafaranga, buri kintu cyose cy'agaciro yasanzeyo yaragitwaye. Hanyuma nk'aho ibyo bidahagije, yahamagaye abashinzwe umutekano bo muri hoteli, arababwira ngo: "Nabuze, nibagiwe code ya safe yanjye, coffre-fort." Bamuzanira urufunguzo, arafungura, atwara mbese ikintu cyose cy'agaciro cyari kiri muri icyo cyumba. Iyi système yaramuhiriye, yarabikoze imyaka myinshi, abikora hoteli imwe, abikora iyindi, abikora iyindi, arakomeza arabikora, ariba, yiba amafaranga menshi cyane. Ariko rimwe baza kumufata ari mu Bwongereza yakoresheje ikarita itari iye. Ariko ibi ngibi yarabitekerejeho igihe kinini cyane, azi n'uburyo ashobora kwikura mu kibazo. Yahise ababeshya amazina, ababwira amazina ataraye, baramurekura, ajya mu wundi mujyi. Haciye igihe yarongeye agaruka mu Bwongereza, arongera akoresha ikarita itari ye, barongera baramufata, baramufunga. Ariko nanone abahereza amazina ataraye, abahereza n'irangamuntu itari iye, hanyuma baramureka nyine, ahubwo bamuca udufaranga dukeya kubera ko batari bazi yuko ari wa wundi bigeze gufunga umwaka ushize. Juan Carlos yagiye mu bihugu bitandukanye by'isi, yiba amahoteli ku yandi, yiba hoteli ku zindi. Hanyuma haciyeho indi myaka mike, yarongeye ashaka uburyo ki bushoboka, arongera agaruka mu Bwongereza, nanone yiba hoteli zigera muri enye, atahana 100,000 by'idolari. Abapolisi bo mu Bwongereza batangiye gukeka, bakajya bavuga bati: "Ariko ninde wiba aha hantu? Ninde wiba aha hantu?" Barabihuza byose, babihuriza ku isura imwe ariko ifite amarangamuntu atandukanye. Baravuga ati: "Uyu nguyu muntu niwe gisambo, niwe urimo kutwiba watuyogoje." Ariko batazi ko yamaze kwigendera, yavuye mu Bwongereza yatwaye amafaranga. Muri iyo minsi yarabayeho neza, akize, yambara neza, arya neza, ameze neza, yarabonye bwa buzima yifuzaga. Ariko kuri Juan Carlos ibyo ntabwo byari bihagije. Yarakomeje ariba, aza kwisanga ari Las Vegas, ariho ari gukorera ubujura, yiba hoteli nyinshi cyane, yiba asaga 350,000 by'idolari cash ndetse no mu mikufi. Ndetse muri zimwe muri hoteli yibye hari harimo iya Celine Dion. Igihe kimwe rero umugabo witwa Swindell arimo atambuka, yabonye umugabo aturutse muri supermarket yambaye ikote rirerire ry'umukara ry'uruhu. Amurebye mu maso aravuga ati: "Ariko uyu nguyu ni Juan Carlos." Ntabwo yari amuzi neza, ntabwo yari yarigeze amubona, yajyaga amubona ku mafoto gusa. Ariko yari amaze igihe kinini cyane akora kuri icyo kirego, cyaramutesheje umutwe, yarabuze uwo muntu. Ahita amuhamagaza polisi, bahita bamufata, bamujyana mu rukiko, araburana, bamukatira imyaka 3 n'igice. Haciyemo amezi 3 yonyine Juan Carlos ari muri gereza, yabeshye umusiriveya aramureka ajya kwivuza amenyo ari wenyine. Ni nabwo yahise atoroka, aragenda yiba ibintu bitandukanye birimo n'amakarita ya banki. Nyuma yaho rero yakoresheje izo karita z'abandi ajya guhaha muri supermarket. Umupolisi witwa Madeleine niwe wahise akurikirana icyo kirego. Yararebye aravuga ati: "Uyu muntu ndamuzi." Aramukurikirana, yamaze iminsi 2 yose arimo kumuhiga, ava ku duhoteli tuno dutoya, ava kuri kamwe ajya ku kandi, ava kuri kamwe ajya ku kandi, hanyuma aza kumugwaho, aramufata. Yahise ahamagara polisi rero, zindi ziraza ziramufata, zimujyana kumufunga. Hanyuma umucamanza ahita avuga ati: "Ahubwo ngomba no kugusubiza mu Bufaransa, ukajya gukurikiranwaho ibindi byaha byose uregwa." Ageze mu Bufaransa rero bamurekuye by'agateganyo, bavuga bati: "Urubanza rwawe tuzarugarukaho." Gutyo gusa yanyuze mu muyaga, ntabwo bamenye aho aciye, yahise abura. Yahise yerekeza rero muri Vermont, ariho yafatiwe kuri gas station na polisi zishinzwe kureba ibyangombwa, bamufata yinjiye muri Amerika binyuranyije n'amategeko, bahita bamujyana kuburana. Ni nabwo yahise akatirwa imyaka 2 n'igice. Haciyeho imyaka mike yarongeye afatirwa muri Hong Kong yibye muri hoteli. Nyuma yaho arongera afatirwa muri France, naho yibye hoteli asaga arenga 200,000 by'idolari, naho bamujyana kuburana, ni naho yakatiwe amezi agera muri 15. Uyu mugabo ashobora kuba adakunda umudendezo. Nyuma yaho rero yararekuwe, n'ubu ngubu ari hanze, nta muntu uzi ahantu aherereye bya nyabyo. Ariko ushobora guhita utekereza ukavuga uti: "Ubu ngubu n'ubundi ahantu ari arimo kwiba hoteli yarazimaze." Dushimire rero London, Miami, Dublin, Las Vegas, Colombia, France na Hong Kong. Hanyuma niba nawe uri mu bantu bifuza ko nkomeza kujya mbagezaho inkuru nk'izi ngizi, byandike muri comment, hanyuma mbone ko mubishaka. Hari n'abakomeza kwibaza, banambaza inbox, bambwira bati: "Ziriya ni inkuru z'ibintu byabayeho cyangwa ni filime?" Izi ni inkuru z'ibintu byabayeho bya nyabyo. Uramutse ubifitiye amatsiko cyangwa ushaka kureba byinshi kuri zo, wajya ureba amazina nakubwiye, uyashyira muri Google gusa, bagahita babikuzanira byose. Murakoze gukomeza kureba video zanjye no kuzikunda.